Urwanda ku isonga mu kwimakaza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye. Ibi byabaye umusingi w'iterambere rirambye ku bagore ariko no ku muryango nyarwanda muri rusange. Nubwo bimeze gutya, haracyari intambwe igomba guterwa ngo umugore agere ku rwego rwifuzwa. Umuryango duhozanye wiyemeje kuba ku isonga mu kugira umugore ubereye u Rwanda. Umugore uteye imbere, umugore uri mu nzego zifata ibyemezo, umugore ugira uruhare mu igenamigambi ry'akarere niyo ntego umushinga Women Promoters of Accountability, uruhare rw'abagore mu bibakorerwa ushyirwa mu bikorwa n'umuryango duhozanye ku nkunga ya Kevin Atiri Kevina waje ugamije kugeraho mu turere twa Gisagara, Nyanza na Huye. Ikarita nsuzumamikorere yabaye uburyo buhamye bwo gufasha abaturage kugaragaza ibitekerezo byabo kuva mu matsinda hagati yabo bikagera ku rwego rw'akagari, ku murenge bitabona ibisubizo bikagera ku rwego rw'akarere bigashyirwa mu ngengo y'imari. Bitubangamiye aha ngaho turi. Ikibazo mubona kitubangamiye cyane kurusha ibindi byose ni iki? Ingo zikunda kuba zirimo ihohoterwa. Abemera kiraremereye cyane, mushyire hejuru kugira tubihe amanota. Yaduhaye urubuga rwo kuvuga ibibazo byacu, tubibwira abantu kandi abayobozi, kandi twebwe twaritinyaga. Turitinyuka tubabwira ibibazo tukabivuga, bimwe tukabivugira mu mudugudu, mu kagari, ikidakemutse tukajya ku murenge, ikitakemukira ku murenge tukabijyana ku karere. Bikajya mu ngengo y'imari, natwe byagaruka bikagaruka bitugirira umumaro. Umushinga uruhare rw'abagore mu bibakorerwa wiyemeje guhangana n'ibibazo by'abangavu baterwa inda zitateganyijwe. Mu mudugudu wacu harimo uruganda njyenye n'ababyara iwacu. Sinajyaga njya no gusenga, nari naraheze mu bwigunge. Numva nyine numva sindi umwana, numva n'uwo nabyaye se azaba umwana, kuko mu rugo berwaga abana tugira nabi. Ndashimira duhozanye kuko yanyweye mu bwigunge. Ubu ngubu njya no gusenga njyayo ahantu hose njya mba numva nta soni mfite. Yiga mu mwaka wa kabiri ndaharangiza, ndajya mu mwaka wa gatatu. Ariko iyo nagira duhozanye mba nararivuyemo, kuko bwa mbere nkijyayo najyagayo abanyeshuri bakamvuga bakanuka nkavuga ati se koko ndi kujyayo bari kunuka bakugira gute banseka bamvuga ibiki, ako bakanga bakagunya bakangira nawe ati wowe komeza ushikame byose bizarangira. Nasubiye ku ishuri ndabyakira ndanezerwa, nkimenya inkuru y'uko azasubira ku ishuri ntababeshye mbagurishwe, nagiye mu nzu mbyina mudiye ko nahise numva yuko nanjye mbaye umubyeyi. None rero kana naragasigaranye ni kugasubiza mu mugongo. Hari igihe nari narabaye iciro ry'umugani, ariko mbikesha duhozanye nanjye ndi umubyeyi ufite umwana wiga nk'abandi. Bwa bwigunge ntabwo ngifite, ndatambuka mumva nta kibazo. Imiryango yagiraga amakimbirane iwabo, umushinga uruhare rw'abagore mu bibakorerwa nabo warabegereye maze bafashwa kuyasohokamo. Twari tubanye nabi cyane, abaturage bari kwibahirirwa baha amaso nyine, ariko ubu ngubu byarakemutse. Ibikorwa twakoze murajya mu nzu murebe uko twahakoze, reba amatungo turayafite amaremare n'amagufiya, dufite n'inkoko niko mutazibonye. Nta mahoro rwose, uriya muryango duhozanye yaratuhuguye rwose. Nibo babyeyi bacu, nibo dufite muri iki gihe rwose. Mbaye inyigisho yerekeye ku cyerekeranye n'uburenganzira bw'umuntu, ngo numva ko izo nyigisho tumaze kuzifata hamwe n'umudamu wanjye n'umuryango wanjye n'abana banjye, aka kanya turi mu rwego rurenzeho, nta kibazo dufite, ahubwo turiyateganya kuzakora byinshi birenze ibi mwabonye. Abagore bakoraga ubuhinzi buciriritse nabo baregerewe ngo batere intambwe bave ku rwego rumwe bajye ku rwisumbuyeho. Uyu munsi bageze heza, batadukoreye batwigishije bihita nsuzumamikore ubu tuzi uko dukora ingengo y'imari, tuzi uko tuyikoresha. Ubundi narayabonaga nk'ayimiraguri. None uyu munsi nibwo yabyaza umusaruro. Tuguza amafaranga, dukora amatsinda, tuguza amafaranga. Ayo mafaranga niyo yavuyemo ibi byose ureba. Narahingishije nguramo n'imbuto. Ibishyimbo nasaruye mu myumbati, amafaranga ndabigurisha, amafaranga avuyemo nyakoresha aha ngura imbuto, ngura ifumbire, ngura byose ndaza ndashima. By'intangarugero ariko. Aba bagore nyuma yo gutinyuka bakamenya ko nabo bafite uruhare mu iterambere ry'imiryango yabo, bagiye mu matsinda yo kuzigama no kugurizanya bagera kuri byinshi bishimishije. Njye mpita mbabwira nti nimungurize amafaranga
ibihumbi 50. Rero naraje amafaranga umuryango tutereka tuyashore mu gihingwa cy'amashaza. Nahise neza tweza amashaza menshi cyane mpita nkuramwe 120. Ubwo rero twahise duterana n'umuryango nyine twemeza tutereka dukoresha iyi nzu yacu. Duhita tuguriza intebe, tuzana abafundi, dukora kagapavoma. Ubwo birangije turongera nguza ibindi 30. Ndaza nibyo twahise tugura gasima duhita tukora akantu reba mbese aka urabona ko inzira keye urabibona ko ari agasuku. Uburebye uko twatangiye ukareba naho tugeze ubu nta kibazo dufite. Twatangiye turi abakene, nta mudamu wigurira igitenge, nta mudamu ugira ijambo mu rugo, ariko ubu dufite agaciro. Mu kugera ku bagenerwabikorwa umuryango duhozanye mu mushinga wawo witwa uruhare rw'abagore mu bakorerwa, wafatanyije n'inshuti z'umuryango nk'urwego rwegereye abaturage ngo intego zigerweho ku gihe, ariko kandi n'ibikorwa by'umushinga bikomeze gusigasirwa no kugera kuri benshi. Baduhaye inshingano yo gukurikirana imiryango ibanye nabi, baduha n'inshingano zo gukurikirana abangavu babyariye iwabo. Ariko cyane cyane zimwe zirimo amakimbirane tuzisura kenshi kabiri mu kwezi, hanyuma bakifasha bo ubwabo kugenda bashaka igisubizo cyo gukemura icyo kibazo. Mu kugera ku ntego z'uyu mushinga umuryango duhozanye wagiye ugirana ubufatanyabikorwa n'abafatanyabikorwa batandukanye basanzwe bafite mu nshingano zabo kurengera umugore n'umwana. Nyuma dushyiraho ubwo n'ihuriro abafatanyabikorwa ririmo inzego zose tukaduhura buri gihe tukareba se aho dukorera no muri Gisagara, twese twaganira hanyuma tukaza kubiha n'umurongo ku buryo kandi byinshi byagiye bikemuka kubera iki, kubera uyu mushinga duzanye ari gushyira mu bikorwa. Ubuyobozi bwite bwa Leta buvuga ko umushinga uruhare rw'abagore mu bakorerwa waduhozanye waje ari igisubizo mu kubaka umuryango nyarwanda wubahiriza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye kandi wubaka ubushobozi bw'umugore. Turabashimira cyane kuko abagore burya kenshi hari ahantu bumvaga batagera, bumvaga bigenewe abagabo, bumvaga batagira ayo mahirwe. Ariko nyuma yo kubereka ko nabo bashoboye, bafite ubushobozi bwo kuyobora, bafite ubushobozi bwo gufasha abandi, baratinyutse bajya mu nzego zifata ibyemezo. Ibigezweho ni byinshi, ariko intambwe iracyari ndende. Gusa umuryango duhozanye uracyari mu ngamba. Baratinyutse tubasha kuvuga ihohoterwa dukorerwa, ndetse tugatinyuka n'abayobozi ukabasha kubaza ikibazo dufite. Barimo hari SNF, abo twaratinyutse, baratinyutse bajya mu muri twe, abandi turabatwara sibo. Ndetse abandi turi n'inshuti z'umuryango. Umuryango duhozanye waraduhojeje koko, batwereka uburyo ki natwe turi abantu dufite umumaro ku ngengo y'imari, ku iteganya migambi ry'igihugu. Hose dusanga turiyo, natwe dusanga turi abanyamumaro, tukihebye, turi mu mahoro kubera duhozanye. Nyuma yo gusobanukirwa uburenganzira bwabo, bafite amatsinda bahuriramo n'amafaranga bahuje n'iterambere bari kubona amatsinda bagezaho, n'ubumenyi bahawe bwo kutakira serivisi mbi bahabwa no gushaka kugira ijambo, yaba ari mu igenamigambi, nabo ngabo nabo bazakomeza kugira uruhare. Ibikorwa birakomeje kandi duhozanye ikomeje imihigo.